abafana uvu kubumva bashaka gutsinda icyo tubaganirira tubaganirira uburyo ku manifesta kubabara nibwo abantu bagomba kumenya ko uko babukora ariko mu Kenya za kuri stade kugenda bafite uburenganzira birumvikana hakiri twabwira n'ikise turitegura tugategura gutsinda bitaboneka ntibiboneke ariko icyangombwa nuko magingo aya turayoboye nubwo tutari muri sekirite ariko turayoboye ariko natwe nk'ubuyobozi bwa ekipe tuba tugomba kuba twakwiteganya ko twatsinda kandi ntacyo tuba twiteguye gutsinda ariko hari bimwe biba biri amahirwe y'umupira nimba tunabireba byose domination ya match tuba tubifite ibyo bindi byo birimo wa tekinike byo kwinjiza yara byose umutoza nkuriya ukuze azobereye arabibonamo nk'ikibazo nawe kugera ubu nta cyemezo turabifatamo ariko ibyo byose ntanumwe turavugana nawe abatwandikiye badusaba kuza iwacu ni benshi cyane nabo mutategeza ko babidusaba barabidusaba kubera aho baba bari banini ariko twebwe ntabwo turi icyo tuzi ni uko dufite imyanya ine nk'ubuyobozi bwa ekipe watoza arakubwira secteur offensif ariyo abantu bakwibandaho ariko wenda n'ibyo bibazo by'imvune abakinnyi bose bazagenda bagaruka buhoro buhoro nta mukinnyi n'umwe mu Rwanda atavuga nawe kandi turumva nawe ibyo ari byose uba utanatekereza n'umwaka utaha ntabwo twajya muri aya makonfi yo gushaka abakinnyi aha umukobwa dufite turamwishimiye ni uwa mbere aradominatinga shampiyona mu mezi anatanu amaze hari ekipe murabona iza kutudomina hariya nta ekipe ni mutudomina hariya si ni uwa mbere arayoboye afite meyeri defanse atake numva ari uwa kabiri nawe ibyo arabyivugira nk'abantu mukunda umupira mujye munadufashe n'abantu ntabwo mutoza umuhindura mu mezi angana ntabwo mutoza isura yifatwa mu mezi abiri atatu nunabitekereza abadakunda umupira batazi n'ibyo ari byo twebwe ntabwo turi ekipa ubyuka ngo umuntu ngo vaho ugende gute se ubu se baguhaye kampani kuyiyobora nonaha waba wayihaye umurongo mezi atatu ane tugomba kumuha umwanya afite kontra yiwe y'umwaka azawukora kandi awusoze umwe variwa nawe afite uburenganzira nk'umufana ashobora kubera ko barakaye ashobora kutamwishimira ndanamwumva rimwe ntacyo aba yishingije cyo kurya vuba mwebwe ikintu cya mbere mugomba kujya munitondera ntabwo mubona n'abakinnyi ntimuzi abakinnyi bacu na gato ntabwo muzi siba amasantima uriya mugabo akeneye izina nawe abakinnyi bari mu kibuga bakeneye gutsinda bishime banyure mu mujyi ahabemye babone prime yabo ntabwo baba babyanze nawe uriya ntabwo babyanze iyo muvuga bya konfuri sinzi aho abantu babivana kuko ni urusaku apele ifite abanyamahanga umunani tugomba kwambika batandatu setu hari babiri bazicara hanze ukuntu utabikunda kwicara hanze rero ni kuri anterinema kwicara hanze ni muri uyu mwanya ikibazo ufite ni kwicara hanze ni kubera umwanya uko anterinema zagenze uko muri uyu mwanya ikibazo ashaka gukemura ni iki ntabwo ari nawo konfuri ni ukuvuga ko ntabwo bakabaye banitoza iyo ni konfuri kuko yakwirukana umutoza niba witoza ntabwo warenye rero ubwo ari impamvu ni ishuwa yiwe kandi nawe uje ushobora kuharenya akanaka ukareka akanaka ibyo rero biriya rero ni opusiyo ni nk'uko wakinisha katiri turaho ukavuga ati ngewe n'inzara nzakinisha turaho senkide cyangwa katiri katiri de ugahindura lisite zose ukazihindura
ariko na confess akiri munani na confess kuko nubura namutoza kwisi yifuza gutsinda nkawe nakantu gatoya abayibaza no kuni wawo wagiye kumubona yani ibyo akora byose ategereza ko ari solution aratekereza ko ari solution so ntabwo rero umutoza wajya muri aya madetail technique choisir technique nize pe niwe niko abazumva nani